Zaburi nshya. Imana isumba byose, ishobora byose, muremyi w'amahanga. Mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, dushimye izina ryawe ryera, kubw'ineza yawe n'ubuntu bwawe bw'ibihe byose, kudukunda urukundo rwinshi ruhebuje rutagira akagero, rwatumye uduha umwana wawe Kristo Yesu kugira ngo adupfire, maze twebwe bari bapfiriye mu byaha bari barimbutse, maze uratuzura uduha ubugingo. Turagushimye kubw'igitangaza kimeze gutyo watugiriye. Natwe turagusaba abakwizeye ngo utubashishe kubana nawe uko bikwiriye kandi tukunezeze, kuko ibyo watugiriye ntago twabasha kubona ikiguzi cyabyo, ntago twabona inyishyu. Ariko nibura mwami tukiri mu isi, mwami utwishimire, bana natwe tugirire neza, kugira ngo twebwe abakwizeye abagukurikiye tubashe no kukugeza ku bandi, kugira ngo nabo bamurikirwe n'umucyo w'ijambo ryawe, kandi utugire neza udushyigikire muri uyu mwanya w'ijambo ryawe. Mwami turagusabye kugira ngo ubane natwe cyane, tuyoboze umwuka wawe wera, kandi ijambo ryawe rifashe benshi, rihindure benshi, kandi rikomeze abatari bakomeye. Ubane natwe, utangirane natwe, kandi uze gusozanya natwe, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Reka rero dusome ijambo ry'Imana, aho tugiye gusoma mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo, ku gice cya gatatu n'umurongo wa cumi wonyine niwo tuza gusoma. Waranditse ngo, ariko wehoho wakurikije neza inyigisho zanjye n'ingeso zanjye n'imigambi no kwizera no kwiyumanganya n'urukundo no kwihangana. Reka nongere nsubiremo iri jambo, ariko wehoho wakurikije neza inyigisho zanjye n'ingeso zanjye n'imigambi no kwizera no kwiyumanganya n'urukundo no kwihangana. Imana yacu tugirire neza kandi dufashe. Ukomeje ugasoma no hasi hari ayandi magambo, ariko reka tugume kuri aya ngaya, akaba ari amagambo amwe muyo Pawulo yandikiye Timoteyo, cyane cyane ubwo yari ageze ku gice yamubwiragaho iby'iminsi ya nyuma cyangwa se iminsi y'imperuka. Amubwira ati, wibuke ko mu minsi y'imperuka ibingibi bimenye, yuko mu minsi y'imperuka hazaba ibihe birushya, kandi abantu bakazaba bikunda, bakunda impiya, birarira, bibona, batukana, batumvira, ari ababeshyi, ari indashima, batarabera, badakundana, nta rukundo bagira, batuzura, babeshyerana, ari abantu batirinda, ari abantu bagira urugomo, ari abantu badakunda ibyiza, ari abantu bagambana, ari abantu b'ibyigenge, ari abantu bikakaza, ari abantu bikundira ibanezeza byo mwiza ariko ntibakunda Imana, ari abantu bafite ishusho yo kwera, babeshyabeshya, nyamara bahakana imbaraga z'uko kwera. Maze icyo gihe Pawulo abwira Timoteyo, aramubwira ati, rero abantu bameze batyo ujye ubatera umugongo, tujye ubatera umugongo, kuko muri bo harimo abantu b'abagabo babi bomboka bakajya kunyaga ingo z'abapfakazi, bomboka bakagenda bakajya gukora ibibi, bomboka bakajya gukora ibihabanye n'iby'Imana ishaka. Ati, wowe rero uramenye, ntukajyane nabo, ntukagumane nabo, ahubwo batera umugongo. Maze rero kumubwira amagambo ayo yose, ariko rero wehoho ntago wowe ubarwa muri abo bantu bameze gutyo, wehoho ntago umeze nkabo, ntago uri umuntu wo ugambana, ntago uri umuntu wo ukunda, ntago uri umuntu mbese umeze nkabo, nk'uko yari amaze kuvuga abo bantu bo mu bihe bya nyuma. Ati, rero wehoho wabaye umuntu mwiza, wabaye umukizwa mwiza, wakurikije neza ingeso zanjye nziza, wakurikije neza inyigisho zanjye wigishijwe n'imigambi myiza yo gushaka Imana no kwizera ndetse no kwiyumanganya, yewe ugaragaza n'urukundo ndetse ugaragaza no kwihangana. Umutwe w'amagambo y'uno munsi nshaka kugira ngo tuganireho mu by'ukuri icyerekezo cy'ayo magambo turimo tuvuga, ni ijambo rivuga ngo gukizwa neza. Gukizwa neza ni umutwe w'amagambo w'uno munsi yatumye dusoma aya magambo yandikiwe Timoteyo, ariko weho wakurikije neza ingeso zanjye n'inyigisho zanjye ndetse n'imigambi yanjye no kwizera no kwiyumanganya n'urukundo no kwihangana ndetse n'andi magambo tutabashije gusoma, ariko icyerekezo ni kimwe, ni ukuvuga ngo ni ugukizwa neza.
Imana yacu tugirire neza. Nubwo ngo niba habaho niba tuvuga ngo gukizwa neza nuko habaho noneho no gukizwa ariko bitari neza. Nuko uvuga ngo agakiza ko kubeshya beshya cyangwa se kakitirirano umuntu ashobora kwiyitirira ko akijijwe nyamara mu byukuri adakijijwe. Imana yacu tugirire neza. Ubundi hari ibintu bibiri by'ingenzi umuntu akwiriye kumenya mu bintu by'agakiza no guhinduka ariko kandi ukanahindukira. Guhinduka ni ukuvuga ngo nuko hinduka ntukomeze kumera uko waruri. Iyo umuntu yakijijwe akakira umwami Yesu nk'umwami n'umukiza we agira n'umutima uhindutse kubera ko Yesu abatashye mu mutima we agahinduka umutima akawuhindura. Wari umutima wakundaga kujya mu byaha akawuhindura umutima noneho udashimikira ibyaha cyangwa se utararikiriye ibyaha. Ariko iryo ni ijambo rimwe ryo guhinduka kandi bikwiriye umuntu wese kugira ngo ahinduke kugira ngo abashe noneho no guhamya iby'agakiza. Kuko uzasanga hari abantu batahindutse ariko kandi bakaba bafite ukuntu baba mu idini bari abantu bafite guhamya ariko guhamya kuko magambo gusa. Kuko Pawulo yaravuze ngo ngabonga bafite ishusho yo kwera ngo ariko bahakana imbaraga zako ngo kuko ari abagambanyi kuko ari abantu bikundira ibibanezeza kuko ari abantu bagira urugomo kuko ari abantu bikundira ibyiza kuko ari abantu babeshyerana kuko ari abantu batuzura kuko ari abantu b'indashima kuko ari abantu bikundira impiya gusa kuko ari abantu bibona kuko ari abantu batukana n'ibindi. Abaho abantu bajya bahamya iby'Imana bakavuga iby'Imana ariko mu by'ukuri ugasanga bameze nk'uku nguku. Ingeso mbi zose zibaho wazibasangana. Baravuze ngo icyo wabarusha abandi wenda bo nuko kenshi na kenshi baba ari no mu nsengero gusa ariko ubundi ibikorwa byabo bihwanye n'ibyaba bahanze bategeze bagera mu nzu y'Imana ariko twavuze ngo ni abapagani bo mu rusengero. Ariko noneho umuntu w'Imana ni umuntu ufite ikintu cyitwa guhinduka ni ukuvuga ngo akaba yarahindutse muri we. None se ubwo waba usambana kandi urabizi kubikora, waba wiba urabizi kubikora, waba uri umugome ugambana urabizi kubikora, uri umunyamoko urabizi ko ubibamo ubigenderamo, waba uri umuntu mubi, waba uri umurozi ukazinduka ujya mu misa za mu gitondo cyangwa mu materaniro cyangwa uko wabyita kose, hanyuma kandi warangiza ukavuga ngo uri umuntu w'Imana. Impamvu tuvuga iri jambo ryo gukizwa neza si uko habaho wenda ukundi gukizwa kundi kutari neza, ariko ni ukugira ngo iri jambo rirusheho kumvikana, ni ukugira ngo iri jambo ryumvikane neza. Ubundi gukizwa kose ni ugukizwa neza, ariko impamvu y'iri jambo kugira ngo rize gutya nuko noneho hari abavuga ko bakijijwe kandi badakijijwe. Wenda nibyo twavuga ngo ni ugukizwa nabi, ariko ubundi gukizwa nabi ntibahundi abaho gukizwa neza gusa ariko nta kundi. Rero birakwiriye kugira ngo umuntu abe ari umuntu uhindutse maze ahamye ko asenga Imana. Ese wowe uricana cyangwa warishe wagize gute warangiza ugahamya ngo uri umuntu w'Imana ntiwihannye ntiwahindukiye? Niyo mpamvu tuvuga amagambo yo gukizwa neza. Uri umuhehesi, uri umujura, uri umugome, uri umunyamagambo, wibera mu bintu bibi, wibera mu bintu bibi gusa. Ibyo ureba ni bibi, ibyo ushaka kumva ushimishwa no kumva ni bibi gusa, ibyo ushaka kugenderamo ni bibi gusa, warangiza ukavuga kandi ngo urakijijwe. Ariko uyu munsi turavuga ijambo ryo gukizwa neza. Twe tuvuga rero ngo hagomba kubaho ijambo ryo guhinduka. Umuntu yakagombye kuba yarahindutse kugira ngo nibura atangire ahamye cyangwa se agire guhamya, kuko nibwo abafite n'ubuhamya. Mibuke bwa buhamya bwa Pawulo ibyo yandikiye Abafilipi, ahabwira ati njyewe hari ukuntu nari meze kera, hari ibyirato byanjye bya kera, ariko uyu munsi wa none mfite ibindi byirato bishyashya. Bwabwira ati njyewe najyaga nirata ibyo gukebwa, najyaga nirata ibintu by'ubwoko ko nari umwisiraheli, najyaga nirata ibintu by'umuryango ko ngenda uwo mu muryango wa Benyamini, najyaga nirata ibintu by'ubwenegihugu ko ndi umuheburayi w'abaheburayi utanavangiye, najyaga nirata ibintu by'idini kuko nari umuntu w'umufarisayo,
kandi najyaga nirata n'ishyaka najyaga ngira kuko najyaga ngera ku rwego rwo kurenganya itorero nk'abarwanya kandi n'ubundi nageraga none ku bwo gukiranuka kuzana n'amategeko nange nkaba ndi umuntu w'inyangamugayo nkabigenderamo nk'umuntu w'inyangamugayo iyo byose byari byirata bye bya kera ariko biragaragara ko kutarimo guhinduka yari umuntu witwaga ko yakoreraga Imana kuko yabaga mu idini y'abafarisayo akagira n'ishyaka y'abafarisayo agakora n'ibintu byinshi abyitirira gukora Imana ariko gukorera Imana ariko urabona urabona ibyirato bye ntago byari birimo agakiza kwirata ukirata ubwoko kwirata ukirata umuryango kwirata ukirata idini tu kwirata ukagira noho wirata ko wica abantu bo mu itorero kuko yagiraga ishyaka rigeze arenganya itorero kwirata umuhango gukebwa nk'uko abantu bajya birata ngo bimwe na bimwe ngo nange ngo byagize gutya narabatijwe nagize gutya bankoreho imihango naho amasakramento runaka bankoreho ibingibi runaka umuntu ugasanga arirata ibyo ngibyo ariko ugasanga ubuzima bwe n'ubuzima bwo mu byaha niyo mpamvu uyu munsi tuvuga ijambo rero ryo gukizwa ariko ugakizwa neza ari abantu rero baba bagifite ibyirato bimeze nk'ibya Pawulo bakirata amoko bakirata iki ariko kandi bakaba n'umusenge uyu munsi rero turavuga ijambo ryo gukizwa neza urumva rero hakwiriye kuba ijambo ryo guhinduka kugira ngo umuntu abashe guhamya ko ari umuntu w'Imana ko ari umuntu ufite agakiza ijambo rya kabiri rikurikira guhinduka ni uguhindukira umva akwiriye kuba guhinduka ariko kandi akaba no guhindukira guhindukira bisobanura ngo none urahindukira ukitandukanya n'ibyo wagenderagamo mbere ukitandukanya n'ibyo wabayemo kera ukitandukanya n'ingeso mbi za kera kuko uramutse uhindutse ariko kandi ntuhindukire bya bindi byagukize mu ngeso mbi ntuhindukire ngo wiyarure ubivemo uveyo nubundi wazongera ukamera nka mbere kuko ntago waba warahoze uri indaya ngo kandi wongere wigumire mu ndaya nubwo wari warahindutse ngo uzavuge ngo uburaya ntibuzongera kugufata ntago waba wari umusinzi kera ngo nurangize uhinduke ubireke ngo ariko noneho nurangiza ntiwitandukanye n'akabari ngo uvuge ngo ntago uzongera kunywa ngo cyangwa se ntago uzongera gusinda ntago waba uri umuju warahoze uri umujura noneho ngo uhinduke ubiveho ariko nurangiza kandi ngo ukomeze ugendane n'abajura n'abagome ngo uvuge ngo ntago nzongera kwiba ntago byashoboka uruvuga ngo rero akwiriye kuba guhinduka ariko kandi agakurikira ijambo ryo guhindukira ariryo rizana kwitandukanya umuntu akwiriye kwitandukanya n'ababi akitandukanya n'ingeso mbi akitandukanya n'ibibi byose ijambo ryo kwitandukanya burya ni ijambo rikomeye cyane kuko abantu batazi kwitandukanya kenshi bajya bagwa mu byaha batanabigambiri abantu batazi kwitandukanya bajya bisanga mu bibi kandi batarabishimaga batabishakaga n'umutima utabishakaga ariko kubera kutitandukanya umuntu akazajya agira gutya agasanga yahindutse nk'abandi bose ariko uyu munsi turakubwira ijambo ryo gukizwa neza hinduka nurangiza uhindukire ugendere mu ngeso z'abana b'Imana ugendere mu byiza by'abana b'Imana Imana yacu tugirire neza kandi dufashe ndagira ngo aya magambo uyumve cyane kuri uyu munsi Yohana yanditse amagambo meza yambaye nk'ujya mu mwuka ariho yandikira abakristo arabati yo ati nimurebe urukundo ruhebuje data wa twese yadukunze urwo rwatumye tuba abana b'Imana ati kandi rero ntago ari izina gusa ahubwo ni nako turi ati nicyo gituma n'abisi urya batigeze batumenya kuko batigeze bayimenya aravuga ati bakundwa yakundaga no kuvuga ati bana bato kuko yarageze mu gihe cy'umuzabukuru cyane amaze gusaza yakunda kuvuga ati bana batoya ahugura abakristo abwira ati bana batoya bakundwa ubu turi abana b'Imana ariko uko tuzamera ntago kurerekanwa avuga ariko rero icyakora nubwo kutarerekanwa icyo tuzi nuko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe kuko tuzamureba ukwari ariko hefa kavuga ngo kandi ufite ibyo byiringiro yiboneza nk'uko nguwo aboneye ufite ibyo byiringiro nuko ngo ufite ibyo byiringiro byo kubasha guhamya akwiriye kwiboneza nk'uko uwo nguwo aboneye akwiriye kwiboneza nk'uko uwo nguwo aboneye ntabwo ari ibintu by'amagambo gusa ntabwo ari kwatura ibyiringiro by'aho ngaho rimwe na rimwe byo kubera oya ahubwo ufite ibyo byiringiro yiboneza nk'uko uwo nguwo aboneye yiboneza nk'uko uwo nguwo aboneye ahandi yaravuze ngo
nimugire wa mutima wari muri Kristo Yesu wo wa wundi wicishije bugufi akicisha bugufi agasiga kamero y'Imana agafata kamero y'umwana w'umuntu mugire wa mutima wari muri Kristo nubwo rero ngo dukwiriye kugira ikirenge mu cya Kristo ntago twaba tudasa na Kristo ngo niturangiza duhamye bya Kristo ngo tube tuvuga ukuri ntago bishoboka iravuze ngo ufite ibyo byiringiro yiboneza nk'uko nguwo aboneye ariko ntago uzaba uri umusambanyi ngo nurangiza kandi ngo waturi iby'ibyiringiro ngo uvugisha ukuri ntago uzaba uri umujura ngo nurangiza waturi iby'ibyiringiro uzavuga ukuri kuko ufite ibyo byiringiro yiboneza nk'uko nguwo agize ate aboneye abantu benshi bajya bagenda bambaye ubusa mu buzima bwabo kugira ngo biyereke abandi ariko barangiza bakatura iby'ibyiringiro ariko ubwo igitekereza mu buzima bwawe uvuga utari ko nk'ubu ngubu ko tugomba kugera ikirenge mu cya Kristo Pawulo nako ariko yavuze ati mugere ikirenge mu cyanyu nk'uko nanyina kigeze mu cya Kristo Yesu urumva ko umujyo ari umwe ko wumva ufite ibyo byiringira akwiriye kuba wiboneje nk'uko n'uwo ngo aboneye ujye wibaza utari ko izi ngeso zanjye ubu mbaye ndi Kristo nizo yaba afite uku nguku meze ngenda penera abantu nambaye ubusa mbaye ndi Kristo niko yaba ameze mu byukuri kuko ngo umuntu akwiriye kwiboneza nkuko ngo aboneye ubwo uti none se ubu ngubu ko nsambana cyangwa se ko niba ko ndi umujura ko ngira gute ese mbaye ndi Kristo nuko nguko naba ameze nubwo rero ngo iri jambo niryo kwitonerwa rivuga ngo ufite ibyo byiringiro yiboneza nkuko ngo aboneye nusanga uri mugambanira abantu uzajya uvuga utari ku bungubu yaba nari Kristo nakagombye kuba ndimo kugambanira abantu nuba mu manyamoko ukaba umuntu uzavuga utari ku bungubu ndi Kristo naba ndiho nirata ibya moko kuko umuntu akwiriye kwiboneza nk'uko ngo wagize ate aboneye Imana y'icyubahiro ishyirwe hejuru kubwo ijambo ryayo kandi uryakire mu izina rya Yesu uyu munsi turavuga ijambo ryo gukizwa neza rero ngo Yohana avuga ngo turi abana b'Imana uko tuzaza ariko ni kurerekanwa ariko icyo nzi ni uko Kristo nerekanwa tuzasa nawe kandi ufite ibyo byiringiro yiboneza nk'uko uwo ngo nawe aboneye nuko ngo abazasa na Yesu n'ubundi nabasa nawe uyu munsi wa none ni ukuvuga ngo nabagira ikirenge muke zange su nziza yerekanye igihe yari mu isi uzifite uyu munsi wa none ufite ibyiringiro by'ukuri uzasa na Kristo n'ubundi nugera ikirenge muke ntago ari ubivuga kuko kuvuga no gukora biratandukanye kuvuga no kumera ukuntu biratandukanye kuvuga ni kimwe no kumera ukuntu ni ikindi kuvuga ni kimwe no gukora iby'ijambo ni ikindi ni ibintu bitandukanye kuko rero ngo umuntu akwiriye kuvuga ibyasa nabyo umuntu akwiriye kwatura ibyasa nabyo umuntu akwiriye kuba cyangwa se kwatura mu by'ukuri ariko kandi agashyira mu bikorwa n'ibyo yatura ufite ibyo byiringiro yiboneza nk'uko ngo aboneye uko niko gukizwa neza ntago gukizwa ari amagambo biravuga ngo ubwami bw'Imana si ubw'amagambo oya ahubwo ubwami bw'Imana ni ubwo gukiranuka ufite ibyo byiringiro yiboneza nk'uko ngo wagize ate aboneye ukwiriye kugira umutima uboneye ukwiriye kugira imigambi myiza iboneye ukwiriye kugendera mu ngeso nziza ziboneye ukwiriye kuba mu bikorwa byiza biboneye bihesha Imana icyubahiro kugira ngo ubashe kwatura ibyiringiro koko kandi biba ari ibyiringiro by'ukuri gukizwa neza bitandukanye no kubeshya abandi bakunda kuvuga ngo abantu baba bacyatsa ayi abantu kuko babaho ukabona bacyatsa ariko uyu munsi ndavuga ijambo ryo gukizwa neza Pawulo yandikiwe amagambo meza muri amagambo twasomye ariko ndavuga ijambo ryari rimugeza ariko ngo ariko wehoho umuntu ushaka gukizwa neza akwiriye kubarwaho n'iri jambo ribivuga ngo ariko wehoho ngo wehoho ni wowe kugiticya wowe utandukanye n'abandi
utandukanye nabariya abagome utandukanye nabariya abajura utandukanye nabariya abatumvira utandukanye nabariya abadakundana utandukanye nabariya abibyigenge bagambana wehoho ntago umeze nkabo umva ntago ukwiriye kuba wehoho ntago ukwiriye kumera nk'abandi ntago ukwiriye kugenda nk'abandi ntago ukwiriye kuvuga ngo nabandi bose ngo bagira gutya ngo nabandi bose bamera gutya ngo nabandi bose bavuga imana nabandi bose nabandi bose nabandi bose nabandi bose abantu benshi bakunza kugendera mu gihiriri bakabara ubwinshi bw'abantu ariko dore Pawulo yarabwiye ngo ariko wehoho kuki atabavuza ari benshi wenda ngo mwebweho cyangwa ni yego yaramwandikiraga yego ariko umenye uko iminsi imperuka azayiberushya ngo abantu bazaba bikura ntago ukwiriye kumera nk'abantu wowe bandi ahubwo wehoho wehoho anayamubwiye ngo ariko wehoho wirinde muri byose wemere kurengana uko n'umurimo w'umubwiriza butumwa bwiza usohoza umurimo wawe wo kugabura iby'imana aho ngaho naho yari amaze kumubwira uko abantu bazaba bameze mu minsi y'imperuka ngo ari abantu bishakira ibibanezeza gusa amatwi yabo ngo azaba barya akunda kumva ibibanezeza gusa ntibashake kugendera mu kuri kw'ijambo ry'imana ngo bayobe bagende bave mu kuri bazajye birirwa ari animasiyo gusa ari ukuvuga gusa ariko kuvuga kutarimo agakiza ngo ariko wehoho wirinde muri byose wehoho ntukamere nk'abandi uyu munsi rero ndashaka kukubwira ngo nawe kizwa neza none wehoho ntushake kumera nk'abantu ntushake kugenda nk'abandi ntushake kugendera mu ngeso mbi wehoho yamubwiye ngo wehoho rero wakurikije neza inyigisho zanjye n'ingeso zanjye n'imigambi yewe no kwizera no kwiyumanganya ndetse n'urukundo no kwihangana ngo ndetse no kurenganywa kenshi niko hasi ho yakomeje avuga ngo ndetse no kubabazwa kenshi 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 wehoho ushaka gukizwa neza rero wemere ube nawe wehoho nyine nawe wowe ubwawe widistinge witandukanye n'ababi witandukanye n'abakora ibi witandukanye ukora ibyiza ube mu byiza ukurikiza ibyiza ube mu byiza Imana itugirire neza abantu benshi yego bajya bakizwa ariko koko ugasanga ubuzima bwabo n'ubuzima buri mu ibyaha niho twavuze ngo aho ni ugukizwa nabi ntabwo ari ugukizwa neza nubwo twavuze ngo ntabwo gukizwa ni ugukizwa ariko twareka tubyitire gutyo kugira ngo birusheho kumvikana hariho abantu babaho ubuzima buri mu ibyaha abo ngabo ugasanga ntibakizwa neza wa mugani nk'uko ijambo ryatubwiye hano umuririmbyi umwe wanangaje aririmba aravuga ngo Uwiteka ngo zatwara abakijijwe neza icyo yashakaga kuvuga hano cyo kuba ko hari abantu bakijijwe by'ukuri kuko hari abandi babeshya ndibuka igihe cya Yeremiya nibwo abantu bajyaga birata iby'urusengero cyangwa hekaru kera mu Bisiraheli ko bajya bafite ibintu bajyaga birata igihugu bahaweho gakondo bakirata urusengero bakirata amategeko bakagira ibintu mbese bagenda birata ubwabo ariko noneho ngubwo Imana yajyaga babona bajya mu nsengero ngo yabonaga nk'abantu bagiye kuribata urusengero rwayo niyo mpamvu yabatumye kuri Yeremiya akababwira ngo mbese ubundi mwakwiba mukica mugasambana mukagira nayo ngo mwarangiza ngo mukaza imbere yanjye mukaza mu nzu yanjye mukavuga ngo turakijijwe ngo mukavuga ngo turakijijwe kandi by'ukuri mwaje kuribata inzu yanjye Imana itugirire neza rero buriya hari abantu baba baribata n'inzu y'Imana mu gihe baje mu nzu y'Imana kubera ko ibyabahamya atari ibyo bakora ibyo bahamya si ibyo babamo ariko uyu munsi ndakubwira ijambo ryo gukizwa neza wehoho rero wirinde muri byose wakurikije neza ingeso zanjye niko Pawulo yandikiye Timoteyo wakurikije n'ingeso zanjye n'inyigisho zanjye ubundi umuntu akwiriye gukurikiza neza ijambo ry'imana uko riri kugira ngo abashe gukizwa neza rero umuririmbyi yaravuze rero ngo uwiteka azatwara abakijijwe neza yashakaga kwerekana ko hari abandi bavuga ko bakijijwe ariko mu by'ukuri badakijijwe niyo yavuze ngo uwiteka ngo azatwara abakijijwe neza ubundi gukizwa ni kumwe ariko nyine ni ukugira ngo byumvikane igihe kijya kigera ukagira gutyo ukabona bamwe biyambuye agakiza bakarekura agakiza rimwe na rimwe wenda bakakarekura igihe gitoya cyangwa se umwanya mutoya bakajya kubeshya kugira ngo wenda boroshye ibibazo ariko kandi ugasanga babereye umutego ukomeye cyane umutego wa satani wo kugushuka ngo reka mbikore wenda mukanya ndaza kuza kwihana ndaza gupfukama nihana ndaza gusaba imana imbabazi ndaza kwiyeza ku mugoroba ndaza kwitunganya abantu bakarekura agakiza ho gatoya
bagasambana abantu bagasambana ariko nyine mukandi kanya bakazagaruka mu nzima na bakagaruka mu rusengero ikindi gihe none bakanyenda bakwiba bakagenda nuko nyine bakabaho ubuzima bumeze gutyo ariko gasanga ubuzima bwabo ntaga ari ubuzima bwera ni ubuzima buba mwibyaha nyene abo ngabo nubwo rero ngo ko badakijijwe neza ariko ubundi mu byukuri bigaragara ko nta nagakiza ariko nuko twabuze ngo nukugira ngo iri jambo ryumvikane akaba umuntu akibera mu idini asenga ariko gasanga ibyaha by'uburyo bwose ibyaha by'uburyo bwose byamwizingiyeho ninde musinzi ni runaka ninde usambana ni runaka ninde wiba hakora ni runaka ninde ugira gute ni runaka ugasanga wenda nubwo abantu rimwe na rimwe batanabizi ariko wabyiyiziwe ariko noneho n'Imana nayo iramuzi uyu munsi rero niyo mpamvu tubabwirira ijambo ryo gukizwa neza nugira umutima uboneye ukunda Imana ushaka Imana bizagushobokera uzakizwa kandi uzabishobora uzakizwa neza Imana yacu tugirire neza hano umusore nakunze cyane witwa Danieli n'abagenzi be ubwo bari I Babuloni bari baratwaho iminyago ariko ngo umwami I Babuloni ngo ashaka ko ngo bafata abana mu Bisiraheli ngo bafite ubwenge bajijutse kugira ngo babigishe iby'ubwenge bw'abakarudaya ngo umwami arangije ngo abategekere ifunguro by'ibyo kurya ndetse no kunywa biturutse ku meza ye ariko muri ibyo ngibyo ngo Danieli na bagenzi barabyitegereje ngo basanga harimo ibintu Imana yabo itakwemera ko bafata byari bubujijwe mu mategeko ya bibahumanya bituma bandura noneho bibiravuga ngo Danieli ngo agambirira mu mutima we kutiyandurisha ibyo kurya by'umwami ngo cyangwa vino yanywaga ngo ibyo ngibyo ngo bituma yinginga umutware wari ubashinzwe ngo kugira ngo amusabe ngo aramubwira ati rwose tubabarire twebwe tuzajye twifatira ibishyimbo twinywere n'amazi ariko ibi ngibi bindi byo tubyihorere umutware ngo agira nubwo aravuga ati ngenda atinya ko umwami databuja wabategekeye ibyo kurya n'ibyo kunywa ko yazabasanga munanutse mutameze neza hani noneho kandi akanyica akangirira nabi ndarambwira ati oya kubera ko yari yizeye Imana yari afite ibyiringiro bizima arambwira ati wowe ngaho noneho ubwo utabyumva utabyakira utugerageze iminsi icumi yonyine hanyuma nyuma yaho uzareba ngo birira ibishyimbo bakinywera n'amazi noneho ntibiyandurisha bya byo kurya by'ibwami ntibakunda gufata kubihumanya ariko abantu benshi barahumanye bahumanyijwe n'ibyo bamo n'ibyo bagendamo n'ibyo bakora ariko Danieli na bagenzi be barabigambira no iyo minsi icumi ngo ishize ngo agiye kubareba kubagenzura ngo asanga barabyibushye ngo barasa neza cyane kurusha abandi bana bandi noneho bafataga no kuri bya bindi bindi ngo basanga bameze neza cyane ngo aratangara abahungu barangije baba batsinze gutyo barakomeza biberaho gutyo muri ubwo buzima bakifatira ibishyimbo bakifatira n'amazi Imana nayo ikabarinda ikabafasha Imana itugirire neza urumva rero Danieli agambirira kutiyandurisha kutihumanisha ibyo kurya by'ibwami sobanura ngo Danieli yarakijijwe neza Danieli yarakijijwe neza ndetse na bagenzi be kuko bagambiriye kutiyandurisha ibyo kurya nubwo ngo umuntu ukizwa neza ni umuntu ufata amaprekosiyo hakiri kare agafata ingamba hakiri kare kugira ngo ubundi atazisanga mu bibi ubundi kugira ngo uzakizwe neza ari ibintu nka bitatu ukwiriye gukora nubwo wenda ari byinshi ariko iby'ingenzi icya mbere ni uko ukwiriye gusezerera icyaha cyose ndetse na kamere yose ukaba determine kuri yuko ubwo tubi ngibi nitandukanije nabyo sinzabisubira ukundi icyo gihe ukagambirira neza gutyo Imana ari kagushoboza ikindi ni uko ukwiriye kugira kwirinda ukagenda uri umuntu wirinze kuko umuntu utirinda ajya yisanga yaguye muri bintu rimwe na rimwe atazi uko bije ariko kubera kutirinda akazajya yisanga mu bibi yabaye mubi ikindi noneho ni ukugerageza kwegera Imana kugira ngo ajye abasha kuvumbura amayeri ya Satani kuko Satani agira amayeri menshi bisa rero kugira ngo uri umuntu utekereza uri umuntu
usenga kugira ngo Imana ije ugihishurirwe imigambi ya Satani hakiri kare kugira ngo utazajya uyisangamo nibindi byinshi umuntu yagakoze ariko ni byiza abahungu batubera icyitegererezo ukuntu bagambiriye kutiyandurisha ibyo kurya by'ibwami bari bakijijwe kandi bari bakijijwe neza Daniel agambirira ni ryari ni kanga yo ugambirira kugira ngo utaza kugwa mu cyaha kugira ngo utaza kugwa mu bibi byarashobokaga ko yari kwemera agafata kuri ibyo byo kurya by'ubwami wenda akazajya akomeza agahamya Imana agakomeza akayivuga ariko we yashatse gukizwa neza yashatse gusohoza gukiranuka kose hari ikindi gihe uzamusanga bamujugunye mu rwobo bamuhora gusenga ngubwo bari barabwiwe ngo ntazagira umuntu usenga yindi mana usaba ikindi kintu ngukireka gusaba umwana ariko we kubera ko yari azi Imana yizeye akomeza gusenga Imana arangije arabizira muta mu rugobo kandi urumva yanze guhemukira Imana byarashobokaga ko nayo gufata iyo minsi yari yashyizweho yo gusenga umwami nawe agasenga umwami kugira ngo atajugunywa mu rugobo rw'intare ariko yanze guhemukira Imana akanya gatoya abantu benshi bajya bahemukira Imana akanya gatoya bakongera bakagaruka mu nyuma ntabwo mukishijwe neza abantu bajya bavuga batareka tubikore base turongera ariko urumva byarashobokaga ko yavuga ati none reka nange mbigenze gutya hanyuma wenda nyuma yaho n'ubundi nzongera nsubire mu murongo hari basaduraka na bameshaki na Abedenego bo banze gupfukamira ibigirwamana kandi itanura ry'umuriro riri hariya ricanwe ariko bagiye kubwira umwami aramubwira bati turabizi ko Imana yacu ibasha kudukiza ariko noneho nahita dukiza ntago turi upfukamira ibigirwamana byawe nubwo Imana yacu itadukiza ikatwihorera ariko ntago dushobora kandi byari urumva gupfukamira iki kigomana rimwe gusa ubundi mukanye kongera ukagaruka mu murongo byarashobokaga ko babikora nabo ariko bari bakijijwe neza bashakaga birindaga ko hari umugayo wabazaho imbere y'Imana ya ariko abantu benshi bajya bacumura abantu benshi bajya bajya mu bibi abantu benshi bakawenda bakagaruka nyuma akadeye ugatirwa reka kangaka gatambuke tuzongera dutunganye ibintu ariko abantu ba Daniel bari abasaduraka meshake na Bedenego bari barahaza amagare baravuga bati none na Imana yacu itanadukiza rega undi yaravuze ngo naho umutini utatoha hari abantu bashaka kugendana n'Imana bakubaha Imana ariko umutini watoshye ngo naho umutini utatoha nubwo amasaka yashira mu bigega nubwo amashyo yashira mu biraro ariko ni hahandi nzakomeza kubaha Imana yanjye nzahora nirata Imana y'agakiza kanjye Imana yacu tugirire neza ba Yosefu muramuzi ari kumwe na muka Potifari arimo amutereta kugira ngo baryamane urebye urwego Yosefu yari ariho n'urwo muka Potifari yari ariho biragoye kugira ngo wemere ukuntu Yosefu yanesheje muka Potifari ntiyemere kuryamana nawe muka Potifari yari umuntu w'umunyacyubahiro gikomeye cyane Yosefu nawe ari umuntu ucishijwe bugufi cyane muka Potifari wari wa muntu wabwira Yosefu ati ndaguha icyo ushaka cyose niba ari n'inzu ndayiguha niba ari n'amafaranga ndayiguha niba ari n'icyubahiro ndakiguhesha niba ari no kukuvuganira ibwami ndakuvuganira niba ari no kukuvugira ku mugabo wanjye ndakuvugira rwose niba ari rwose urumva yamuhaga bibiliya ntabwo bisobanura neza ariko bigaragara ko yamuhaga n'amasezerano bije avuga ati nzagukorera urumva Yosefu byarashobokaga ko yari kwemera ariko yanga guhemukira Imana abantu benshi bajya bagwa muri uyu mutego abantu benshi bagwa muri uyu mutego bamwe bakagushwa na ba nyirabuja abandi bakagushwa na ba shebuja babakoresha ariko Yosefu yari umuntu ukijijwe kandi yari akijijwe neza ariko abandi bajya bakizwa nabi bagera ku mutego nk'uyu nguyu ntibabashe kuwucika ntibabashe kuwutambuka Imana yacu tugirire neza
burya ntago wamenya ko warenze ikintu ntago wamenya ko kamera yawe yacitse ntago wamenya ko watambutse ahantu utageragejwe ngo utahageragejwe ngo koko urebe ko wanesha ariko Imana idufashe tube ba Yosefu tube ba Saduraka bamesha kiba bidenego tube ba Danieli nibwo tuzaba dukijijwe neza nibwo tuzaba tuvuga tuti rwose dufite ibyiringiro by'ukuri ibyiringiro bitabeshye ibyiringiro bitaryarya Imana itugire neza Yosefu aranesha mbere ya muka Potifari yemera gukubitwa yemera gufungwa yemera kugira gute ayemera ibyago bimuza ariko yanga guhemukira Imana umuntu ukijijwe neza ni umuntu wirinda guhemukira Imana nubwo yaba ari isogonda rimwe nubwo yaba ari amadakika makeya akirinda guhemukira Imana Yosefu nta nubwo bene se bari hafi aho ngaho ubundi abantu bakunda kureba kuri bene se bo basengana ngo wenda nibabyumva bizagenda gute Yosefu yari ari mu gihugu cy'abantu batazi Imana ntabwo ari kuvuga ngo wenda ngo bari buvuge ngo naguye ntabwo bari buvuge ariko we gusa yarebaga ku Mana abundi abantu kenshi n'abantu badakizwa neza ni abantu bakunda kureba ku bantu bakunda kuvuga ngo bantu runaka baravuga iki nguse baravuga ngo iki abo duzengana abo turirimba baravuga ngo iki abo dukorana umuntu baravuga ngo iki mwene abo bantu ntabwo bakizwa neza kuko bareba ku bantu ntabwo bareba ku Mana ariko umuntu ukizwa neza uko umutima utajya atekereza Imana uko umutima utajya agatekereza Imana Imana itugirire neza birakwiriye kugira ngo habeho iri jambo ryo gukizwa ariko gukizwa neza umuntu akatura amagambo y'ibyiringiro ariko by'ukuri iyo urebye ijambo ry'Imana ugiye gusoma mu butumwa bwiza uzasanga Mariya uyu nguyu wabyaye Yesu Bibiliya ivuga ngo uwo ngo yari umukiranutsi ikindi ngo yari umuntu ukiri isugi ntabwo yari yarigeze abonana n'umugabo uwo ari we wese ndagira ngo nkubaze uyu munsi wa none ni bangahe wasanga bafite ubuhamya nk'ubwa Mariya ni bangahe wasanga n'ubuhamya nk'ubwa Mariya birinze kugeza aya magingo bakirinda Imana itugirire neza ariko bigaragara ko Mariya yari akizijwe neza ijambo ryaravuga ngo umwari ngo azasama inda kandi azasama kubw'umwuka wera Imana yacu itugirire neza dufashe yari afite ubuhamya bwiza ni bangahe bafite ubwo buhamya mu basenga Imana Enoke muntu w'Imana muzamusoma mu gitabo cy'itangiriro yabayeho ubuzima bwera bwo kunezeza Imana yari umukiranutsi w'Imana naho yavuze ngo Uwiteka ngo yohereje ingabo inzovu ziza kureba abana b'abantu nyine ariko mu igenzura ryose ryabaye Enoke yagaragaye ari umuntu w'Imana Enoke agaragaraho ubuzima bwera mu byo yakoraga byose mu byo yavugaga byose birivuga ko yagendanye n'Imana imyaka 300 yabanze kubaho imyaka 65 ariko nyuma y'imyaka 300 yindi ngo yayigendanyemo n'Imana Imana itugirire neza biravuga ngo Imana yagezaho ngibona kuriya muntu wundi adakwiriye kuba mu isi kuko ari umukiranutsi w'Imana ngo irangije ngo iramufata ngo iramwimura agenda mu ijuru adapfuye uyu mugabo Enoke yarakijijwe neza nawe ukwiriye kwifuza ibintu byiza nk'ibyo ngibyo ukwiriye gukomera mu by'Imana nkuko Pawulo yandikiye Timoteyo ati mwana wanjye Timoteyo mu rwandiko rwe rwa kabiri ku gice cya kabiri avuga ati rwose mwana wanjye Timoteyo ukomerere mu buntu bubonerwa muri Kristo Yesu gukomera kwawe kube gukomerera muri Kristo Yesu ndetse aramubwira ngo neze n'ibyo wanyumvanye imbere y'abahamya bensi ngo bimenyeshe abantu bo kwizerwa bazashobora no kubyigisha n'abandi kuko abamenye bakwiriye kugezaho abandi inkuru nziza aramubwira ngo ariko rero ngo ujye ufatanya nanjye kwihanganira imibabaro yose niba ngombwa n'imibabaro ikaza ariko ujye ufatanya nanjye kwihanganira imibabaro yose nk'uko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo Yesu umusirikare mwiza wa Kristo Yesu nubasha kwihanganira imibabaro yose nk'uko nyine bikwiriye uwo musirikare hazarebwe ngo rero kuko ngo nta n'uwaba umusirikare ngo narangiza kandi ngo yishyire mu by'ubugingo ngo abakinejeje bamwandikiye ubusirikare ntawaba umusirikare ngo narangiza yishyire mu by'ubugingo ni ukuvuga ngo ntawaba umusirikare mu by'ukuri no mu buzima busanzwe ngo narangiza ngo ajye
ahurura nene bihuruye byose ngaho bigiye anga agiyeyo ngaho ibigurica gurica gurico nta wakwishyira mu by'ubugingo nta wawo umusirikare by'ukuri ngo narangiza yirukanke mu ndaya yeje mu businzi ajye kugira gute ahurura nene bihuruye byose ngo narangiza bakinejeje wa mwandikiye ubusirikare nago bishoboka nago bishoboka nago wabo kimunejeje na wawo umusirikare nta wawo umuntu rero w'Imana ngo narangiza ngo ahurura nene bihuruye byose ngo narangiza bakinejeje uwamwandikiye ubwo busika cyangwa se uwamuhamagaye ndetse ku murongo wa gatanu akavuga ngo kandi niyo umuntu ashatse kurushanwa mu bikino nahabwa ikamba keretse arushanijwe nk'uko bitegetswe umuntu urushanwa mu ni rero ni rya jambo ryacu ryo gukizwa neza nta nubwo umuntu yaba ari mu ijana niko uwaba mu bikino agomba kurushanwa ariko agakurikiza amategeko yose kugira ngo abashe guhabwa ikamba kereka iyo abaye mu bikino akaba yakurikije ingingo zose zose zigenga ibyo bikino zigenga iryo rushanwa mwene uwo rero niwe tuvuga ukijijwe neza Imana yacu tugirire neza ariko wehoho nawe ukwiriye kuba wehoho ijambo nawe rikwiye kuza ngo ariko wehoho wakurikije ingeso zanjye ubundi Bibiliya ivuga ko abantu babi bazakomeza kubaho bakagenda barushaho kubaho ariko kandi n'abeza bariho kandi nubwo baba bake ariko nibura muri abo bakeya bamo biravuga ngo urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyariho ruracyahagaze ngo kandi rwanditseho iki kimenyetso ngo Uwiteka azabe mu basakuza bose mu bavuga bose mu bahamya bose ariko ndashaka kubabwira ngo Uwiteka azabe Uwiteka azabe Uwiteka azabe urya nubwo ngo nababeshya arabazi n'abavuga ukuri arabazi ibyo bihande byombi babasha kubitandukanya Danyeli avuga iby'iminsi ya nyuma iby'iminsi y'imperuka avuga iby'intambara za nyuma n'ukuntu zizagenda we yavuze amagambo avuga ngo noneho ngo abaca mu masezerano cyangwa se abaca mu isezerano ngo azabayobesha kubashyeshyengwa ariko kandi aravuga ngo ariko abantu bazi Imana yabo bo bazakomera nibarangiza gukomera bakora iby'ubutwari rero ukwiriye kuba muri abantu bazi Imana yabo by'ukuri abazi Imana yabo bazakomera nibamara gukomera bazakore n'iby'ubutwari ndagira ngo rero dusenge Imana ariko nawe utekereze kandi Imana ikugirire neza gukizwa neza birashoboka nubwo hari abantu bavuga ngo ntibishoboka gukizwa neza ushonje biragoye ariko kandi birashoboka birashoboka ko wakwihangana ntiwe kuko ngo ujye wihangana n'oro yose nk'uko bikuriye umusirikare mwiza wa Kristo Yesu gukizwa neza ukubitwa n'umugabo wawe cyangwa usuzugurwa n'umugore wawe birashoboka nubwo bigoye ariko birashoboka gukizwa neza ukora mu mafaranga yego biragoye ariko kandi biranashoboka ukayakoramo utayiba gukizwa neza utinze mu bukome bwawe birashoboka nubwo bigoye gukomeza kubyihanganiramo ariko kandi birashoboka gukizwa neza bagutuka birakomeye ariko kandi biranashoboka gukizwa neza uri umusore cyangwa se uri umukobwa ibyo byose nubwo bikomeye ariko kandi biranashoboka gukizwa neza baragutaye wenyine mu rugo iwawe cyangwa se mu rugo iwanyu cyangwa se barakwirukanye ibyo byose birakomeye ariko kandi biranashoboka gukizwa neza uri umutayeri uri umukorodoniye birashoboka nubwo bikomeye ahangaha abantu benshi bakunda kuhagwa babeshi cyane ariko ibyo byose birashoboka nta mpamvu yo kubeshya uzaze ejo uze mu kanya uze kugira gute umuntu abantu bagakomeza kubaho babeshya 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 bagatanga murande vatayo babeshya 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 kubaho ushobora gukizwa neza uri umutayeri birashoboka ko wakizwa neza uri umukorodoniye birashoboka ko wakizwa neza no mu masezerano atinze birashoboka ko wakizwa neza nubwo bitoroshye birashoboka ko wakizwa neza kandi uri umushomeri udafite aho ukura birashoboka ko wakizwa neza ukwiriye kwihanga birashoboka ko wakizwa neza ufite ibibazo byaho kuba birashoboka ko wakizwa neza uba hagati y'abapagani niba ari abo mu rugo cyangwa se ari umuntu akora ariko birashoboka ko wakizwa neza ugize kwirinda birashoboka ko wakizwa neza uri umupfakazi nubwo wenda gukiranukira mu bupfakazi bitoroshye birashoboka ko wakizwa neza warahombye cyangwa se ibintu bitaragenze neza birashoboka ko wakizwa neza bakurwanya bakakurwanya cyangwa se bakakwanga ariko birashoboka ko wakizwa neza we ntumere nkabo kwitwa umurokore kwitwa umukirisitu kwitwa
ibyo byose ibyo ngibyo ntacyo bimaze iyo bitarimo agakiza nyagakiza ibyo nago byagukiza guhamya ibyo udakora ntago bishobora kugukiza mara amazwe ukizwe neza utere intambwe maze urenge aho ngaho ubundi imana ikugire ndagira ngo dusenge imana ariko nawe niba udakijijwe neza uce bugufi dusenge imana niba ahuru basha gupfuka mupfukame niba ahuru basha gutuza utuze bitewe n'ukuri n'ubitewe nuko wisanze bitewe nuko ijambo ry'Imana rikubereye inderwa mu birebera mu kibona ukamenya ahuru uhagaze waca bugufi tugasenga Imana maze Imana ireba ahiherereye Imana ireba mu mutima ahundi muntu atabasha kureba iramenye ibyo mu mutima wawe imenye kuciye bugufi ikubabarire maze itangira igendane nawe bushya iguhamahirwe mashya mana data watwese uri mu ijuru mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kubwo ijambo ryawe habayeho guca bugufi mwami kwa benshi dusabira aka kanya kugira ngo ubakire mu biganza byawe imbabazi zawe zibatwikira ubejesha amaraso ya Kristo Yesu maze mwami mwiza ubagirire neza maze kwabarira wibagirwe ibicumuro byawe byose bitwikirwe bigende wiheriheri ntibizongere kwibuka ukundi maze mwami habeho gutangira kugendana nawe bushya kandi ubwoko bwawe bugende bukunezeza imbabazi zawe nizidutwikire mwami kandi abifuje abagize icyivuzo cyiza cyo kumaramaza no gukizwa neza no kumera nka ba Danieli n'abandi turasenze mwami kugira ngo umwuka wera ababashishe kandi ukoko kwawe kubakomeze ntibazigire basubira inyuma ukundi ahubwo ibyo bagambiriye byiza ubabashishe kandi ubashoboze icyubahiro kibi cyawe mu isi no mu ijuru n'iteka ryose.